Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku ivuka rya Rwabugiri. Ese Rwabugiri ni uwande? Bavuga ko Rwabugiri ari mwene Mutara Rwogera rwa Gahindiro, nyina akaba yari Murorunkwere, umugore wa Nkoronko wa Gahindiro ka Mibambwe. Abahungu ba Gahindiro bavugwa ni Rwogera, Nkoronko, Nkusi na Rwabika. Muri bo Rwogera niwe waje kuba umwami, Nkusi agabana Abashakamba, naho Nkoronko agabana Inzirabwoba. Bukeye Gahindiro asabira Nkoronko Murorunkwere ya Mitari, akaba umukonokazi. Nkoronko arongorera Igiseke na Nyagisenyi muri Rusatira h'i Butare, akarere ka Huye. Akundwakaza umugore we bitavugwa. Rwogera nawe akunda uwo mugore wabo Murorunkwere, ndetse na nyina Nyiramavugo Nyiramongi atonesha Murorunkwere. Rwogera amaze kurongora akajya ahana ingo na mukuru we Nkoronko. Nkoronko yaje kurwara ibinyoro maze yiha akato ava mu bandi ndetse no mu ngo ze agira ngo atazagira uwo yanduza. Ibyo binyoro yabimaranye igihe kirekire. Icyo gihe cyose Nkoronko yari arwaye, Rwogera yagendaga mu ngo za mukuru we, cyane cyane urw'Igiseke ari narwo rwarimo Murorunkwere, umugore muto wa Nkoronko. Aho Nkoronko akiriye asanga umugore we aratwite. Ntacyo yabyibajijeho kuko yabonaga ko inda ari iye. Aho Murorunkwere abyariye, umwana Nkoronko amwita Sezisoni. Rwogera na Murorunkwere bakajya baganira bakavuga ko Sezisoni ari uwa Rwogera, ndetse na rubanda barabimenya. Bimaze kumenyekana, Rwogera asaba mukuru we Nkoronko uwo mwana Sezisoni, amumusaba ku neza, amubwira ko ari we wamubyaye igihe Nkoronko yari arwaye ibinyoro. Ariko bavuga ko yamumusabaga avanze n'ubwiru, kuko Sezisoni ari we wari kuzaba umwami. Nkoronko abanza kubihakana agira ati narwaye ibinyoro Murorunkwere amaze gusama. Izo mpaka zigezwa kuri Nyiramavugo ari nawe nyina wabo bombi, nawe atumira umukazana we amubaza igihe yasamiye inda ya Sezisoni, niba ari mbere Nkoronko atararwara ibinyoro cyangwa se nyuma. Murorunkwere asubiza nyirabukwe amubwira ko yasamye inda ya Sezisoni Nkoronko arwaye ibinyoro ndetse abimaranye iminsi. Umugabekazi amaze kumva igisubizo cy'umukazana we, ahamagaza abahungu be ababwira uko yabajije Murorunkwere n'uko yamusubije. Nuko abwira Nkoronko ati namenye ko Murorunkwere yasamye inda ya Sezisoni wararwaye ibinyoro, kandi nabibwiwe n'umugore wawe. Niba utanga umwana muhe Rwogera cyangwa se umumwime, ariko ni we se. Nkoronko amenya ko atsinzwe, umwana amuha Rwogera ndetse amutangana na nyina Murorunkwere, ariko akomeza kurererwa kwa Nkoronko Igiseke kugeza aho yabereye umwami. Rwogera nawe aha Nkoronko umwana we witwa Rukangankagwe, aza ari nk'ingurane ya Sezisoni byo kumara Nkoronko agahinda. Haciye igihe Rwogera afatwa n'indwara yo mu bihaha. Iyo ndwara bayicira Rugereka rwa Byavu wavaga indimwe na Nyarwaya Urutesi, umugabo wa Shongoka rwa Gahindiro, mushiki wa Rwogera na Nkoronko. Rugereka yari yaramuhunguye kuri mukuru we Nyarwaya amaze gupfa azize indwara yo mu bihaha. Ngo yaba yaratewe ibihaha n'akabando Rwogera yamutikuye mu rubavu, amuteye umujinya w'ubwibonekeze kuri nyirabukwe. Guhera ubwo atangira kurwara urwo rubavu cyane kugeza ubwo bimuviriyemo gupfa. Nyarwaya amaze gupfa, murumuna we Rugereka ahungura Shongoka. Aho Rwogera afatiwe n'indwara yo mu bihaha, babona ko ari Rugereka uyimuroze ahorera mukuru we Nyarwaya. Bakomeza kubihwihwisa ariko biramenyekana ndetse n'Abagereka barabimenya.